akenshi natwe nko kuri side ya leta dutinda kubaha ibyo tuba twabemereye. Ni byiza ko mwajya muteganya background y'ubutaka ariko mukanavuga ati abo tubwimuyeho bo barajyaje. Umugenzuzi yaratubwiye kubyerekeranye no gusenya ngo tubwire abaturage ngo bisenyere, ariko ntago ari byo kuko umuturage aba yubatse abayobozi bamureba. Kuki baba ubwo bugenzuzi budakora hakiri kare ngo bukorane n'inzego zegereye umuturage bamubuze kubaka hakiri kare, ariko umuntu arubatse aturanye n'umuyobozi arashoye amafaranga yose yari afite yamariye ku nzu, bukeye mu gitondo ngo ngaho senya unabyikuriyeho. Ariko turabizi haba harimo ruswa, haba harimo ibyo byo birazwi, nta nubwo ari ibintu by'ibanga. Noneho uwo yahaye ruswa yamara kugenda uje ari mushyashya agahita amusenyera. Ibyo ni ibintu bizwi, ibyo turabizi. Aho twita amanegeka ko Kigali iteye nabi, aho hantu hose hazakora iki? Twabonye ibaruwa mwandikiwe na CRADO, impuzamiryango y'uburenganzira bwa muntu, murayisubizaho iki ko bavuga ko murimo gukora ibintu bibangamira uburenganzira